itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo aya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe Bahaye ikaze ni mukurikije ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara kuri uyu wa 26 Mutarama 2019 kimwe n'ahandi mu Rwanda mu karere ka Gisagara habaye umuganda usoza ukwezi kwa Mutarama aho abaturage bifatanyije n'abayobozi babo mu kwishakamo ibisubizo ku ngora bahizi bafite uyu munsi abaturage bo mu murenge wa Mamba bakoze ibikorwa byo gusana umuhanda aho bifatanyije na ministri Isaac Munyakazi usanzwe n'imboni y'akarere ka Gisagara muri iki kiganiro kandi turaganira n'imbanza bibiza Gisagara zitubwire uko zifata umuganda ariko kandi tunanyarukire ahari kubaka uruganda rwa Nyiramugengeri aho ministri yabanje gusura ngo arebe ishyirwa mu bikorwa ry'uyu mushinga munini Diteo Breze Kigabo ikaze kuri mwese Umuganda usoza ukwezi kwa Mutarama mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mamba aho ministri Isaac Munyakazi yifatanyije n'abaturage ba Mamba habaye umuganda wo gusana umuhanda ugana ku bwanikiro bw'umusaruro w'ibigori usarurwa mu kibaya cy'Akanyaru n'umurava mwinshi cyane abatuye Mamba bishimiye kwishakamo igisubizo kirambye batunganya uyu muhanda tutewe n'umuhanda nyine imbogamizi z'imodoka zazaga nyine cyangwa ukabona umuhanda uragenda nabi kubera udakoze neza ariko nyine twa dufite uruganda Imamba bo byajyaga batunganyiza akawunga ariko nyine imodoka zagendaga zitagenda neza anyina ari ubwengekereza ariko ubu ngubu kuvana umuhanda ukozwe numva nta mbogamizi zo kubanga ikinyabiziga cyaheze mu muhanda ngo wenda ngo umusaruro wacu ugenze nabi umuhanda wacu ngo ukwana ukozwe turanezerwa cyane ngo umusaruro uzagenda neza muri ya muhanda uzakitumarira cyane imodoka ziza gutora ibigori hano kuri hangari zikahahera icyo gihe akazi kazo zishinzwe kakadindira imodoka ikanaharara kandi yari burare ibigeje igomba kubigeza ibigeza none ubu mbonye twitabiriye kiriya gikorwa mbona birashimishije yenda noneho hari zizabona inzira umusaruro tubashije kuboneka wihute kugera aho bagomba kugeza uramuhanda nyiba ukora neza akawutunganya nk'iriya yose bagiye bakora urani umusaruro wacu twawusaruraga hano muri hangari noneho kubera imodoka zituruka hariya nyine zijya gutwara umusaruro wacu zimwe ugasanga zapfiriye mu nzira zimwe ugasanga zatembagaye ariko nimudukora umuhanda umusaruro wacu uzagera ugera ku isoko bitatugoye n'abandi batera imbere nabo babone ikibatunga kuki umuhanda ugana mu kibaya cy'Akanyaru aho abaturage ba Mamba bahinga ibigori akarere ka Gisagara kahisemo gusanwe mu mpera z'uku kwezi kwa Mutarama Umuhanda afite hafi ibirometero bibiri akaba ari umuhanda rero wo gutwara umusaruro w'abaturage nk'uko mwabibonye ibigori bijya ku masoko ariko hari n'ibindi bihingwa muri kishanga harimo ibishyimbo turifuza ko abaturage bazajya bashora mu buryo buboroheye ntibavunike bahinga ngo bavunike bajya no ku masoko ubundi bari bamenyereye bajya mu isoko rya musha bikoreye ariko uyu munsi turashaka kunoza uburyo bwo kugeza umusaruro ku masoko kuva bahinze kugeza ugeze mu masoko harimo no kubona imbuto z'indobanure nziza bishimye ibi nabyo tuzabishyiramo imbaraga turifuza rero ko twabagira inama kugira ngo barinde ibyo bikorwa byose babigire ibyabo kandi bibagirire umumaro icyifuzwa kandi nuko niba hakozwe umuhanda nuko kubafasha kugira ngo bya bindi bakora bibone inzira ni no kongera umusaruro nacyo twabibagira n'inama kugira ngo wa musaruro n'abashoramari babone inzira inzira imihanda yakozwe bahagere bashora imari babafatanya bikorwa buri wese abyungukiremo agere ku iterambere rambye umutwa bw'uyu munsi abaturage bashishikajwe kurwanya imirire mibi iganisha ku kugwingira kw'abana umutwa bw'uyu munsi bushingiye kusaba abaturage gukomeza guteza imbere imibereho yabo myiza ishingiye mu gutegura neza umuryango aho mu muryango tureba umwana
twirinda kibazo gikomereye igihugu cy'abana bagwingira kuko buriya kiba ari igihombo ku gihugu. Ubutumwa bwa kabiri nubwo kugira ngo tubwire abaturage ko mu by'ukuri iyo umwana nano afite ubuzima bwiza bakeneye n'ubumenyi. Mbere yo gutangira uyu muganda, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi akaba n'imboni y'Akarere ka Gisagara yasuye hari kuba ku ruganda ruzatunganya amashanyarazi avuye muri Nyiramugengeri. Biteganyijwe kuri uru ruganda nirumara kuzura ruzatunganya amashanyarazi asaga megawati 80. So this is a summary of what we do on the peat and the harvesting. So there's eventually, as we interview, we're going to go to umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi akaba n'imboni y'Akarere ka Gisagara nyuma yo gusura ibikorwa byo kubaka uruganda rwa Nyiramugengeri yashimye ubudasa uyu mushinga watangiye kugaragaza aho maze gutanga akazi ku baturage basaga 900 ndetse abandi bakabimo bakorana n'urwo ruganda mu buryo bunyuranye ariko bubyara inyungu. Biratanga icyizere kandi cyiza, birashimishije kubona umushinga nk'uri ukomeye uzatanga amashanyarazi aturutse muri Nyiramugengeri. Ubwayo ni umushinga wahaye imirimo abaturage ba Gisagara bageze kuri 900, ariko hari n'ibindi bikorwa bigamije iterambere ry'abari abaturage, harimo ibikorwa bishingiye ku matafari bari kubaka ariko bafashijwe n'uruganda. Ibyo ubwabyo byageze mu miryango 200. Hano tumaze gusura ibikorwa bishingiye ku buhinzi mu makoperative agaragaza uburyo bishatsemo igisubizo cyo guhunika imyaka yabo, aho uyu munsi ibigori beza bimaze kugera kuri toni zirenze 300 kandi byose bifitiye isoko, kandi ibyo biragaragara no mu mirenge itandukanye aho abaturage batangiye guhindura imibereho yabo myiza. Nabo ubwabo babyivugira ko batangiye bagendera ku magare, abenshi bamaze kugura amamoto, hari nabo batubwiye ko ubu bageze aho bagiye kugura amamodoka. Urumva birashimishije nk'ubuyobozi bw'igihugu ubona umuturage agira uruhare mu iterambere rye, akagira aho ava akagira n'aho agera, kandi mu by'ukuri ibyinshi ari ibyo ubona ko ari ibisubizo bari kwishakira. Reka mbashimire mu mwanya natwe mu kiganiro Isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza Akarere ka Gisagara. Uyu munsi twarebe hamwe ibikorwa byaranze umuganda usoza ukwezi mu Karere ka Gisagara, aho ku rwego rw'akarere wabereye mu murenge wa Mamba abaturage bifatanya na Minisitiri Isaac Munyakazi. Twanarebye kandi aho imirimo yo kubaka uruganda rwa Nyiramugengeri iri muri uwo murenge wa Mamba igeze uyu munsi. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wasura urubuga rwa Gisagara ni www.gisagara.gov.rw. Jenerite w'Uburezi Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Itafari rimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose, ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura iri gakere nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo, ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe ugipfa. Ariko magingo aya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe.